Natangira ubanze utwibwireho gakeya nyine tubanze tumenye ngo. Yego, amazina ninde rero? Amazina Mbarushimana Emmanuel, ariko iry'ubuhanzi ni Rwanda Rw'ejo. Rwanda Rw'ejo. Yego. Ukaba ugiye kudukubita injyana zimeze neza. Nkaba ngiye kubaha umuziki utunganye rwose uyunguruye. Ugiye kuduha ni iy'urukundo cyangwa ni iy'ubuzima busanzwe? So, biraterwa nawe iyo uhisemo. Nari biduha indirimbo uzi yawe nziza kurusha izindi. Yego. Twagiye. Twagiye. Ubona rw'igitinyiro rutagira igicumuro rwa manzina na batateretse yaciye igikuba umushyitsi n'umurongo bakoze muravumera ku munsi w'intaragira akazi. Mayire irukandagira rwa rw'icyerwa ku rugamba yagira imbaraga nta wajwe agira sandamuga yacuze inyama Perezida wa Paul Kagame. Ndibukambuka mu buvumo ivumbi ryirengetse mu ndahusha igomwanzi mu mashyamba ngo amashyi tubone amahoro nk'Abanyarwanda. Ubu dufite amahoro nanjye niyo mpamvu mvuga ibigwi bye. Okay. Okay. Mureke mwumve urubyiruko rw'ubu mu buzima ukuntu twe tubayeho. Narakubyikiye mu gitondo managuye agacongo nazamo agakote ni nanjye reka ninage muri bare. Nigera muri bare nsanga amaniga yose yateranye. Bati fata amapisi ngirekana ko nyananga pisi njye ntanga amakeza akazaherekeranyijwe na mitsingi iziga silivera arapfunduye agapfura kajya kubira nanjye ntangura n'ubwo nshyira ku mutwe uwo mwanya ndagotomeye siga njibuka ngeze inshakiye uwo mwanya siga niyongoje amaniga iyo mwe maniga reka mbese biri muhira wenda Imana ntibishaka kubwo tuzongera tubonane se wangu ntabwo nigeze mbyicuza kuko twari twanyoye twari twasinze twari twanyoye twari twasinze reka nanjye ari muhira umukecuru maze nawe ambaze atase mwana wanjye ko wahindutse none wabaye turabizi mama nari kuguza ibyambayeho njye nakodesheje akamodoka nkase mu muhanda ubwo mba nituye hasi ati reka urabeshya ati twa dufaranga wari ufite ntiwatunyweresha nibyo ngibyo urabizi njye nkunda abasinzi uko itsinzi y'abasinzi ni ugutsinda tugahonda nayo macupa ntabwo nigeze mbyicuza kuko twari twanyoye twari twasinze twari twanyoye twari twasinze. Reka njyewe mbabwire ijambo rihabanye kandi rijyanye ukuri. Umugabo iyo afite ifaranga ntabura abamusura iwe mu rugo. Ikindi mubona burya nta mugabo ucura undi mu rugo. Mwitonde kuko iyi si yacu aho yicaye ihora izenguruka. Ntabwo nigeze mbyicuza kuko twari twanyoye twari twasinze twari twanyoye twari twasinze. Okay. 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 Ziba zirangira ariko cyane. None se ntabwo watwongeza akandi kamwe? Bose wanjye koko turakongera irindi jana nta kibazo. Yego. Yandi yakagama ariko. Yandi yakagama komishari nziza. Urashaka oya duhinde itari yo waduhaye ubu ngubu. Hari iz'inkundo, hari iza Kagame, urahitamo ibishaka. Baduye ku rukundo, mu rukundo. Mu kindi giceri mwana. Banza umwishyure, banza umwishyure. Banza umwishyure. Twagera. Twari twabivuganye abe winyibagera unege mugoro ntazakubyibagera. Twari twabivuganye abe winyibagera unege mugoro ntazakubyibagera. Yewe muko nyumva nkubwire. Njye kuntu umeze yewe niteguye nashyushye mu mutima wanjye kapeti nyinshi njyewe nuko narakubona kumite nkuyora njyewe ntabwo nihangana karita bivuganye ave winyibagire unege nyimugoro naza kubyibagirwa twari twabivuganye ave winyibagire unege nyimugoro naza kubyibagirwa reka rero nyamuneka reka rero ninkubona ndaba numva nta mujinya ndikura agashati nkamanike hirya wereke igituza tukugira ngo nkusetse ndikura agashati nkamanike hirya wereke igituza tukugira ngo nkusetse twari twabivuganye abe winyibagirwa unege nyimugoro naza kubyibagirwa twari twabivuganye abe winyibagirwa unege nyimugoro naza kubyibagirwa agahinda ngize amayindi itashize agahinda ngize amayindi itashize twari twabivuganye winyibagirwa unege nyimugoro naza kubyibagirwa twari twabivuganye winyibagirwa unege nyimugoro naza kubyibagirwa yewe muko nyumva nkubwiye njye kumeze yewe niteguye nashyushye Tipe mani ni umuhanga urumva ko nazi gucuruza. Hariya tubwiye ko witwa nde mani? Rwanda rw'ejo. Amazina nyakuri ni Mbarushimana Emmanuel. Rwanda rw'ejo ni iry'akazi. Rwanda rw'ejo ni iry'akazi ry'ubuhanzi. Sawa urakoze rero. Namwe murakoze.